Yatangiriye Ikiziguro akomereza i Nyagatare maze bukeye bwaharara i Rushaki. Nitwa Christine Bikogo Muhanji. Tereza umwana Yezu twabyishimiye cyane, mbese twishimye birenze. Twayesima cyane munonga kabisa, twayesima. Umwana Tereza Maria naguma natukwasa, okuburi kwira okuburi kushesha nitugumane tumushaba kandi nawe aguma tushabire atukwase. Uyu ni umukristo w'i Rushaki mu majwi yo mu rurimi rw'Urukiga, aho yavugaga ibyishimo batewe no gusurwa na Mutagatifu Tereza w'umwana Yezu. Aha i Rushaki akaba yarahageze abanje gusuhuza ab'i Rukomo mbere y'uko asoreza muri paruwasi katedrali ya Byumba, aho ibirori byahabereye kuwa 28 Kamena 2018 bizahora ari amateka azakumburwa na benshi. Tereza w'umwana Yezu avuye imahanga agana mu Rwanda, ayigukiye iburasirazuba, yageze i Byumba tumuhaye ikaze, mwari mwiza akaze neza urisanga. Nawe ihera ijisho uko byari bimeze muri santrali ya Kageyo ya paruwasi katedrali ya Byumba ubwo bakiraga ibyasigaye bya Mutagatifu Tereza w'umwana Yezu. Tereza yaje iwanyu i Byumba. Avuye i Kageyo Mutagatifu Tereza w'umwana Yezu yongeye kwakiranwa urugwiro rwinshi n'abakristo ba paruwasi katedrali ya Byumba, barangajwe imbere n'umushumba wa diyosezi gatolika ya Byumba, nyiricyubahiro Sereveriyani Nzakamwita.
Avuga kuri Mutagatifu Tereza w'Umwana Yezu, umushumba Diyoseze ya Byumba yongeye gukomoza ku rukundo n'umugenzo mwiza wo guca bugufi byaranze Tereza w'Umwana Yezu nk'inzira ngufi kandi yakorohera buri wese ngo azabashe kubona Imana. Tereza w'Umwana Yezu uyu nubwo ari umushyitsi bwose ni n'umusangwa kuko muri iyi kiliziya twari twarahashyize ahantu atura kugira ngo akomeze abane natwe kandi akomeze atwigishe uburyo bwo kubana n'Imana. Mutagatifu wo mu gihe cyacu dore ko atari uwa kera cyane, yapfuye avuye muri ubu bugingo ba misiyoneri bagera iwacu. Ni muri icyo gihe aho mutagatifu mu kinyejana gishize, ikinyagihumbi gishize. Ubu rero vuba aha rwose nibwo bamugize umwarimu wa kiliziya. Umwarimu ni umwigisha, umwigisha nuba afite ubutumwa aha abo yigisha. Ni umutagatifu rero mu gihe cyacu, akaba rero atwigisha ibintu bibiri nk'uko nabibabwiye. Inzira ngufi ituganisha ku Mana nta yindi, ni urukundo, gukunda Imana no gukunda abantu. Yabivumbuye yumvise ivanjiri yavugaga ko kiliziya imeze nk'umubiri w'umuntu, Kristo akaba umutwe cyangwa ndetse igihimba cyose, twe tukaba ingingo ze. Yumvise rero ko kiliziya imeze nk'umubiri, Kristo kandi akaba ari umutwe wacu, aravuga ati muri uwo mubiri hagomba kuba harimo umutima, kandi umutima niwe wohereza amaraso mu mubiri wose kugira ngo ubeho kandi ukore. Niba rero turi ingingo za Kristo nk'umubiri ufite ingingo nyinshi, ati nje nihitiyemo ati muri uwo mubiri harimo umutima. Muri kiliziya rero niyemeje ku umutima kandi ni inganzo y'urukundo. Ati muri kiliziya rero ibeshejweho na Yezu Kristo, nzibera mu mutima, maze mu mubiri wose noherezeyo urukundo. Ababisomye bakumva iyo mvugo ye, bakasoma n'amabaruwa yanditse, bahasanze inyigisho ikomeye cyane ikwiye guhabwa diplome nka doctor. Aba rero umwarimu wa kiliziya, Docteur de l'Église, kuko afite icyo atwigisha kandi gifite inganzo mu bukristo. Inganzo rero ni urukundo. Gukunda nibyo bitugeza ku Mana kandi bikatubanya n'abavandimwe. Ikindi rero atwigisha anatwibutsa ni umugenzo mwiza w'imbonezabupfura wo gucisha make, wo kwiyoroshya, wo kwicisha bugufi. Nyuma ya Paruwase Katedrali ya Byumba ari nayo yasorejwemo ibikorwa byo kwakira Mutagatifu Tereza w'Umwana Yezu muri Diyoseze ya Byumba, uyu mutagatifu yakomereje muri Diyoseze ya Kabgayi abanje no gusura seminari nto ya Rwesero.